Nibyo koko nyakuba perezida wacu perezida Paul Kagame Gateka Kagame Brian nyuma ya campaign ubu ngubu yatangaje ko ryo zina rishye ngo buriya bintu ko byambabaje cyane Superman ajya nkubwije ukuri ko nta mustar utaruhari ntabwo wigeze utumirwa nta nubwo nkubaza ngo kutahagaragaye ntabwo wigeze utumirwa kubera iki ni wanamubaza nawe nabibaje n'umuvugizi wa guverinoma wungirije mukuru arinda ariko byari byageze ku rundi rwego ndaramubajije namubwiye nka biriya ni ibiki nawe yavuga ati wa mugabo Superman ajya azongere avuge ngo Melody ntakore indirimbo ze na The Ben yayikonfuma ngo The Ben ngo yageze ya postinze indirimbo ya Bruce Melody The Ben we yavuye mu kibuga buriya postinze indirimbo ya Bruce Melody agira ngo nawe bongere bamuvugeho cyangwa bongere wenda urabizi ngo kwiki The Ben we yavuye mu kibuga oya none se aracyaririmba oya bantu barahiye basigaje kotsa inkweto aja muri abagome jawo rero kuba yakunze indirimbo yanjye ntago ari igitangaza kuko si iya mbere akunze ntago numva ari ikintu cyahatari ibyo yavuze noneho yabereye yavuze ibintu bizima noneho yabereye bahita kwezi ubundi yanshebeje kasi epizo niko nitwereka nizere ko umeze neza cyane ku kiganiro bya MasTV nizere ko umeze neza cyane niba utameze neza mwifurije kwihangana ni ukuri ugira ikintu bikoraho ibintu byo kuvuga ngo wenda ngo ejo ngo bizagenda neza nta kintu wabikozeho ntabwo bishoboka ikindi iyo umunsi byanze ejo bishobora gukunda uyu munsi bishobora kuba byakunze ejo bikanga ahubwo igihari ni uko wihangana kandi ukaba grateful mu gihe urimo ugashima n'Imana ukibuka no gusenga uyu munsi natembereye nshimira n'abantu bakunda ibiganiro byacu bakabisengeza n'abandi abakora like abakora comment abakora ibyo bakora byose kugira ngo batwereke urukundo natwe turabakunda byahatari uyu munsi wakwibwiye abantu uyu munsi nago ndivuze kuvuga umutumirwa njyewe ndi ijambo kandi wowe uhari wowe ni wowe umunyamakuru ubundi agomba guha ijambo umuki umushyitsi kandi umushyitsi ni njyewe uyu munsi ntabwo nshaka kuvuga amazina y'umutumirwa ya murakoze cyane abadukurikiye kuri kasi epizo njyewe nitwa Patrick Gakumba n'abatanzi kuko abantu benshi bazi ko buriya nitwa Superman ariko izina niswe na data na mama nitwa Patrick Gakumba Superman ni izina niswe n'ibikorwa byanjye babona ko ndi manager ariko ndi super uyu munsi ntuze gucikwa na kino kiganiro ndabizi neza yuko uri buze kugikunda super karamekana imyaka nta imbere ya byose imyaka nta karibu kwanza imbere ya byose karibu thank you uryoherwe ngo imyaka uryoherwe merci beaucoup uravuga iyi myaka se oya mu muco yisanze umuntu ari kuri yora mubwira ngo uryoherwe sorry no kukuvugisha nange nakubwiye nti karibu turye ubundi nakabende kugasoza ariko bimeze bitese abantu bari bagukeneye kubaganiriza abanyarwanda bose badukurikiye kuri Max TV kuri kasi epizo imbere ya byose ndabasuhuza kandi abashimira ko bakomeje kubana natwe komeza kubana na super manager ndasuza abadukurikiye bose aba managers bose bo mu Rwanda buriya aba manager ni benshi ariko super bari umwe ndabasuza rero aba manager bose abantu bose bitwa aba manager ndabashimira ko batekereje kwitoranya mu umwe witwa super manager akaba ari we jewe ariko nanone nsuza urubyiruko nka inspiration of the youth nka president w'urubyiruko super manager urubyiruko rwose rw'u Rwanda kuba rwarahisemo kuvuga ruti uduhagarariye ni super manager ibyo nabyo ndabibashimira ikindi kandi nanabashishikariza kujya basohokera ahantu mba nasohokeye ngira ngo urahareba muri kasa de cafe hano mu marembo ya Kristus hano i Remera ako ni heza pe ese iyo komande bagukoreye yitwa ngo iki iyi komande iyi ni salade mwana iyi ni salade y'abataramu wese n'ubuyireba iyi ni salade y'abataramu Badman ibigizwe n'ibiki n'ibiki ubwo zana menu mbikwereka kwa ko mbikwereka none anga mbikubwiye mbikubwiye bavuga ko njyewe wenda cyane cyane no kubikubwira nabi habari menye ibyerekana ariko niyo nahisemo ibi ngibi se ko nari menyereye ko abantu batekereza ko binywa bakobwa ibi ni ibintu bya ako ari none sa ubyanditse ko binywa ariko rero ngiye kubabaza niyo mpamvu mwebwe mwica mu ntimugira ubuzima bwiza kuba ko ari byo muvuga ngo ibi ngibi ngo binywebwa n'abakobwa ngo ibiribwa n'abakobwa
ibi ngibi nibyo kurya bituma biba byaragenewe ku mubiri izindi ingredients umubiri ugomba kwakira kugira ngo umubiri ushobore kumera neza enye ingredients ingredients en français kugira ngo umubiri ushobore kugenda neza ariko ji ntabwo ebanirimo nakana kangaka kabisa tuntu twabataramba iyi ji se itwa ngiki cocktail irimo izembuto ubu harimo nanansi harimo ibinyomoro harimo amatunda harimo ibintu byose ibintu bituma nyine supermanager akomeza kugira ureke kuvuga imyaka imyaka se ni nta kizayikora ariko mu cyongereza baravuga ngo age is a number imyaka oya baravuga ngo njye narakubwiye uba njye narababwiye n'umunongera kubabwira wowe niba ushaka kugira ngo wabyumvishije uzakomeze kungana na supermanager ushobora kuba nka supermanager imahoroneze wishyire mu mahoro nka supermanager urye neza kora amasiporo cyangwa sukore siporo wakina umupira wakora gimu hanyuma nurangiza wirinde wabyumvishije wirinde ibintu biri drug kari cyane mu mubiri utekereza se ko abantu utekereza ko abantu bose bagira ubushobozi bwo gusokera no muri Casado Cafe ntabwo wahenze cyane ubu ngubu kuko nahantu heza ntabwo wahenze niyo twabaza n'abantu bahakorera hanga turaza kubabaza nawe hanga ntabwo haba hahenze kubera yuko ariko ni heza pe icyambere stade amahoro ngiye urayireba biregeranye abantu bazajya bakina hano muri stade nk'ejo ubundi hagiye kubera hano umupira ngire ngo apel ubu ngubu na Apeli na polisi zigiye guhagararira u Rwanda so zizajya zikinira aha ngaha muri stade ubwo abafana bazajya biyakirira hano ubwo rero barumva yuko n'abavuye muri Kristus gusenga imaze gusenga ugomba gufata n'ifunguro ry'iki rigwa neza amasengesho cyangwa se umubiri kugira ngo ubwe neza ukaza hano rero muri Casado Cafe rero icyo nagira ngo nkubwire abantu benshi ntabwo bari bazi yuko bajya banibaza aho abantu nsohokera ariko barahamenye muri Casado Cafe ahubwo abantu nabwo bajya nanjye ntabwo nenze kurya avoka pe What's wowe hakoze nago we ntago yumva abantu bose ahantu we nago bavuga ngo avokasi ni ntago ari ibiryo by'abasirimu abwo nibyo biryo by'abasirimu uzi voka ibyirwanya voka icyambere voka nicyo kintu kirinda indwara nyinshi ku isi buriya abanyarwanda nayo mbabwira buriya ibiryo bya mbere njye kubabwira ibiryo bitanu tayipu z'ibiryo eshanu ushobora kurya ubwonko bugakora neza ubwonko norege cya mbere ni ifi icya kabiri ni ukunywa amata icya gatatu ni amagi icya kane ni ukurya urusenda icya gatanu ni inyanya na voka zigakurikira ubwo ngubwo inyanya mbisi ugakomeza guhamya ibyo bintu mutwe bituma niyo umwana abiri yari muto developing ubwenge cyane usanga ari umwana uri bright ari genius ku ishuri wabyumvishije ariko ni isomo tuba dutangiye kuri Max TV narakubwiye ngo kuri Max TV niho vomo soko y'ubwenge y'ibyiza y'ahantu umuntu ashobora kumva interview ifite ubwenge ikagucengera nakubwiye ngo umwana wawe ujye umekinga showa arya amafi anywa amata arya amagi arya ubwo kuko ari umwana ntiwashyiramo agasenda ariko ku muntu ukuza agasenda ikibazo ni agasenda kenshi ni urunyanya rubisi inyanya mbisi ukaba wakuyeho mikorobe ukarwoza neza ugakatakata umwana akarya ibyo ni ibintu bifite umwana usanga ari genius mu ishuri afungutse wari ubizi se njyewe ko ndi biologist wari uzi ko ndi biologist mva nkubwire hari ikindi wavuze naweze ndi kumva amakuru ntaramenya neza ko ari impamo ko nyakubahwa chairman w'umuryango wa RPF Inkotanyi ishobora kuzarahira ejo bundi mu kwezi kwa munani ku itariki biri reka niyo kubivuga kubera ko ntabwo turabona statement ubwo natangiraga ikiganiro byari bitaremezwa neza ariko nabo ni hafi ahangaha bazaze kurira ahangaha ahubwo umva nkubwira ibi biryo ibingibi uri kurya bimeze gutya byo muri hano hantu turi ni ukuri kose abantu bari bazi ko nyuma y'amatora zabo bitekerwa n'umugore wawe supa wabeshya abantu wenda ni ikibazo kimaze igihe ariko abantu ntabwo banezerewe no kuba warabakinishije ukababwiraburetse gatoya ntuzane bya bintu byawe ngo ubukwe ngo n'ahandi muntu numvise uvuga nagira ngo umenyeshe ko abanyarwanda bababaye ko wabakinishije ukababeshya ntuwongere kwidefana uzane birango byahandi muntu ngo oya ntabwo nabeshya abanyarwanda kasi epizo abanyarwanda nagira ngo abanyarwanda banyumve batanarakara bakanga kuzantayira ubukwe ariko kandi aribo ubukwe mbukoreye kuko ndi umusitari w'imana n'iki n'abantu n'igihugu supamanajya ni umusitari w'imana n'iki n'igihugu abasitari bose ujye ubareba ariko ubabwire uti tugira umusitari w'imana n'igihugu uyu n'abandi turi kuvuga ngo si abasitari b'igihugu ariko njye ndi uw'imana n'iki n'abandi se bo nabi mutoto wa mungu mutoto abandi bose nabi
nakubwiye ngo nta muntu numwe kwisuza abazwa umusaraba wundi buri mwese abazwa umusaraba we we muntu we no ntase nakubwira ngo sobanura uko kitakora simba kora siriditiva kora mani bakora indakora wowe wowe ureba ibyawe ureba ibyanjye kuko nibyo bikure nibyo bindeba ngiye rero nge umustari w'Imana n'igihugu ni nge ntago nemera ko ari umwe ariko wowe uri kuvuga ko uyu impamvu ari umwe ni impamvu mvuga nini igihugu gifite abastari benshi ariko ushobora kugiserukira kanagihagararira n'uyu mu biki muri byose izamo kwisobanura izamo gusobanura statement z'igihugu izamo gusobanura abanyarwanda bari cyo bari bo izamo gusobanura nk'ubu ngubu ndaguha urugero uwumvisha umustari mugenzi wacu aha ngaha wagiye mu birigi bakamubaza mu buriya ari hariya ni igihugu kiba gihari tujye tuvugisha ukuri nimeze ndabeye ni igihugu baramubajije arasebye mu muri make babonye ko buri munyarwanda wese ari ukomeze kuko ishusho ye iragaragaza igihugu bivuga ngo arasebye asebeje iki igihugu navuga ngo ni indushyi bose ntibize nkabwi mujye ku ishuri mukavuga ngo ndabanga abantu barambwiye bati none twarabyemeye n'umwanga kuko ibyo uvuga nibyo bagiye kwiga ubundi birwanyaho ndanabyemera ariko na Diamond yageze hajya mu ishuri aricara siko byagenze se asiga avuga icyongereza n'ubibona na Harmonize yaragiye ari n'ameza ubungubu bese kuki batajya kwiga na fees ndazishyura zanashize y'ubungubu ngire ngo irimo nzabaza principe ko ari zisigayeyo nongira mbwire nshyireyo nta kibazo ibyo bintu uri kwivugisha ngo niwe musitari uhagarariye abandi ni njye ushobora gutuma igihugu ntikigere gute ntigisebe ntigisebe ibyo niwe byivugiye ariko ntago ariko ndi kubyemera ahubwo reka mubwire uri kuvuga ibyo bintu ngo niwe uhagarariye ejo bundi nyakubahwa perezida Paul Kagame ubwo yajyaga gushimira abanyarwanda n'abandi bantu batandukanye by'umwihariko abo influencers n'abahanzi ndetse n'abandi basitari bamufashe mu gikorwa cyo kwiyamamaza gusangira nabo no kubashimira byabere muri Kigali Convention Center Superman ajya nkubwije ukuri ko nta mustar utaruhari ntabwo wigeze utumirwa nta nubwo nkubaza ngo kutahagaragaye ntabwo wigeze utumirwa kubera iki icyambere mbere ya byose ndabanza gushimira nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ko yagize igitekerezo cyo gushimira abastari mbere ya byose ni ikintu kigaragaza ko abastari bahabwa agaciro ngarutse ku kibazo cyawe mbajije utese perezida wa Repubulika ko twabonye yakiriye abastari akanabashimira ko bamufashije cyangwa se babanye nawe mu kwiyamamaza mu gihe muri kampeni rwo kwiyamamaza utuye ko tutakubonye ubwo ntitwakubonye kandi buriya rero reka nkubwire umunyeshuri natsinda ntugashime umunyeshuri jya ushima umwarimu wamwigishije umunyeshuri n'ubundi umunyeshuri atsinze bakavuga ngo ikigo cyatsindishije ngo fawe yabaye iya mbere ngo green hills ngo yatsinze burya jya ushima teachers baba bakoze karya kazi iyi ngabo zirwana neza ukumva zirakora neza kuri field burya kamanda ubukomandi ngo ziri inyuma apanga imipango y'amapambano urumva burya hari indirimbo umva kasiye komeza hari indirimbo ngabo zarapiye zajyaga zitera kera ivuga ngo sinkiyumva ariko ubundi numva yagakwiriye kubiriho kuko ifite ibitero byiza nakunda kuririmba kuri muri za ndirimbo za kera zacaga kuri radio Muhabura ivuga ngo warapiye tutasonga songa mbere vita hayijya isha kwenye nciye tuha tutacoka kwa mobile hadi tutawawundo wa wari wabaya wote umwana wateraga iyo ndirimbo arahari igitero yateraga ngo uwihoreye yarigidanganya sana wihoreye ubwo ari umusirikare kwa Byarimana bavugaga ngo akareta amageshi yake urumva ngo pare rukomo ngo afanda naye panga mipango yakuca padui afande Kagame uzayumva iminwe ngo akasema tu wapige ngo ushindini kuwatafuta adui kwa barabara zote urumva iyo ndirimbo yumvishije muri icyo gitero baravuga ngo wihoreye yaribeshye ngo azana abasirikare be ngo bakandagira hariya rukomo ngo hanyuma ngo afande Kagame ngo wari ushinzwe imipango yo kugira ngo apange gukubita adui ngo aratubwira ngo tugende ducapa duyi ngo natwe icyo tuzamutura ni ukujya dukubita duyi ubwo urumva wowe utabizi ushobora kubona zirangabo zirwana cyane ariko komandi nituma zirangabo zigira gute zirwana kandi zigatsinda urugamba hanyuma rero nujya ubona abastari bose bakora neza hano mu gihugu ubu none hari mu 2023 irarwana igafata ahantu wari wabona amakenga avuga ngo narwanya mfata ariko hari ababivuga bafite n'umuvugizi ariko biriya ubiri inyuma ninde kamandi ni chief aho urakoze cyane buriya nuko icyo nkuvure burese gato icyo mu mazina yanjye harimo ijambo ryitwa ngo inspiration of the youth urakoze cyane inspiration of the youth ruriya ni urubyiruko ruba rwarakiriwe nande waratumiwe ntibatumiwe buretse nakubwiye ngo oya buretse
nakubwiye ngo waratumiwe ntiwatumiwe wari wabona umwari mashimirwa cyangwa washimirwa umunyeshuri waratumiwe ntiwatumiwe nakubajije umunyeshuri yashimiwe umwari muyikomanga mu gituza nyamara kwemera ntabwa kwemera intege nke so ntabwo ari intege nke kuko umugabo ni umunyarwanda waciwe umugani ngiye bereka mbibwire ndeba hano muri kamera abantu babyumva kwemera intege nke so ububwa icyambere nagira ngo mbabwire ngo ngiyewe ntabwo ngiye ndi front line commander kandi kamanda ntabwo ashimirwa muri ubwo buryo kamanda ntabwo ashimirwa public rafiki yangu ashimirwa gute kamanda ashimirwa mu yo bita ngo chambers command of chambers chambers of commander chamber of commanders uzakurikira filimu bita ngo ni ntuza the expendable urebe uko bashimira ama commanders kamanda ntabwo apfa gushimirwa gutya ariko abana naturininze kwa barakoze neza nkabohereza kandi watrininze se buri bari abahanzi bose bari nawe urumpamyo kubihamya ngiye kukubwira ikintu kimwe ni ngiye hano mu Rwanda nakubwiye ngo ni ngiye watumye YouTube irebwa guhera ku muyobozi muto kugera ku mukuru guhera ku muturage muto kugera mukuru nta muntu wari uzi ko YouTube ari igikoresha abantu bashobora gukoresha kikavugirwaho ibintu abantu bakagikurikira uri umuhamya uri umunyamakuru ntumbera ntumvugira ariko ni ngiye muntu wagaragaje ko YouTube iba catalyzed hano mu Rwanda gakunda icyo turakemeranya ariko kucyumutiwe ninga abahanzi ntago umuhanzi wese hano umunyarwanda unana mubajije ukamubwira uti ninde muntu ukurikira ninde muntu kwispiringa ninde rori modoro wawe yavuga tuwa mbere ni super manager nawe ubwawe urabizi umbonye kangahe abahanzi bajya gutegura ibitaramo akambira bati minota kwifashishe uhagarare nibura tuvugire icyo gitaramo uzabuhari eh ko ntawe nakubonye niba utarabibonye ntukurikira hehe niba utarabibonye hari nabandi batabibonye babwira aho byabereye ndaguha urugero ndavuga ibintu nka bitatu hambere aha ejo bundi gihe uyu mu star uririmba indirimbo z'Imana ninde mbonye Israel warabibonye ambwira ati impostingira ya furonchanga muri bekano warabibonye gihe platini yajya platini we nivuga niwe mbyibuka gihe platini yajyaga kuririmba muri beka arena anako ka Kigali warabibonye gihe bajyaga I think ni bari bagiye kuririmba hanze bano ba Charina Nina na ibyo rero ni ibintu bisanzwe kuri iki kuko ngiyewe I'm inspiration of the youth so abana iyo bakoze neza kuri field nakubwiye ngo ntuzashima umunyeshuri gishima mwarimo urakoze cyane bamwe mu bantu bashyigikiye nyakubahwa ngewe rero nakubwiye n'ubundi president wa republika we tuba dufiteho tuzahurira kuko duhurira ni he n'ukubaka igihugu nuse barayabo ntibazongera bakahurira bo ntago bazaguma kucyubaka se kuko uri umwana uzabisobanuze ntago urakura numara gukura mu bwenge uzaze nkusubiza icyo kibazo nkubwiye iryo hurizo duhurira mu kubaka igihugu barayabo se ntibacyubaka kuko president wa republika umuntu wese ubaka igihugu neza ahurana ahurana we nuse barayabo ntago baraya ntago bacyubaka none se ubu ngubu ngiye kukubaza nakubwiye ngo kamanda ntabwo ashimirwa bisanzwe ibuka ko ndi kamanda my dear the front line kamanda urakoze cyane abantu baraza kubyita mekanisme de defense sup de front line command umwarimu ategura abanyeshuri hano reka nkubwire reka ngo urugero urabona kiste harya wize butare imize butare kiste kiste kubwo umugabo witwaga ngo ni professor Rwakabamba sagira se Rwakabamba urabyibuka cyo genge nari ndi Tanzania akura bizinge ahantu hose mba ndi mba nkurikira iby'igihugu cyanjye ubona ko kuntu abana cyangwa n'ubu kiste yabaye ubukombi bakisti sohora abana dufite abantu bagiye bari pressing iby'abanyamahanga bakoraga technology icyo gihe yari yarakabwe n'abahindi yarakabwe n'abanyamerika n'abandi bantu you remember ariko Cyrus yagiye hariya urabyibuka ari umukuru w'ira university bwa mbere ngire ngo urabyibuka cacha ariyo leta na kubadisha mwereke unamwe na tuseme kwamba ni mbivuge mu kinyarwanda yani uburyo yahinduye iriya system abana bagatsinda usibye nkawe kuko ujijutse ninde muntu wari uzi yuko biriya bintu hari umuntu biri inyuma bipushinga cyane kuko kamanda ararebye atoranya umuntu muzima nawe kandi abikora neza ntibyabaye byarabaye nuko rero buriya rero nakubwiye ngo ntukarebe kwanze ikintu we ntukajye ushima umuntu ariko abantu nyamara abantu bari bibajije ikintu cyatumye tuhagaragara mu giswahili baravuga reka nkubwire igiswahili kuko ni igiswahili urakize mu giswahili baravuga ngo usi msifu mwenye mbiyo msifu anaye mkimbiza bebabwibwire ntugashimagize uwiruka ahubwo jya ushimbiza donc jya ushima umwirukanse urakoze cyane kakumba usi msifu mwenye mbiyo msifu anaye mkimbiza we ntugashima umuntu ngo ari kwiruka cyane ngo azikwiruka ngo yasize umuntu wapi we reba uri kumwirukana umwirukansa ninde wabyumvishije buriya abantu benshi bigeze kuvuga ngo arigene nica ahantu abantu baravuga ngo ariko ngo Cuba ngo Cuba igihugu cya Cuba ariko ngo Cuba
ngo kibigira igisirikare mwana nayo nica ahantu muri Amerika Latine umusungu mare ngo kibango yakubise umunyamerika mwana ngo kubita umunyamerika twari twica ahantu ndabwira ariko se nuko yari ifite komanda yari ifite Fidel Castro so ifite komanda mwiza rega ibintu byose ni kiongozi kiongozi akiwa bora mambo yanakuwa bora urabona rero kugeza ubu ngubu nabikubwiye wowe ubwawe sinzi menta wawe ariko kubura umunyamakuru mwiza waranatoranyijwe zo bunina kubonaga muri campaign by the way ndanagushimiye nawe thank you urakoze Max TV imaze kuba ubukombe shake my hand ndagushimiye kuko buriya iyo ubonye koro y'igihugu no kuvuga ngo uratambulika kandi utambulika neza kwa iyo endelea vizuri urakoze sawa sawa acha tunywe juice kwa tayari soma kuka juice hanyuma lakini kwa tunaona mwili navyo ujenga ujenga kwa mawe bwana mwili unajengwa kwa nini kwa virutubisho kama hivi tunakula maisha ndugu yangu abantu bamwe bagiye muri ikino gikorwa cyo gusangira no gushimirwa n'umukuru w'igihugu mu byamamare soma wejo somera iyo jambo uwe nsomera nge ndimo ndafungura nsomera nta kibazo akose wasoma uwe nsomera akagaje bako ndi frontere ni komanda komanda ntapfa kugira ngo udasoma se we nsomera we soma mimi nisikire makenga ntaga bagisoma buriya baramusomera wa deciding poste mbona hani imbere yanjye handitse ngo DJ Brian International Female DJ based in Africa especially in Rwanda Kigali humanity is my true religion gateka Kagame Brian nyuma ya campaign ubu ngubu yatangaje ko ryo zina rishye ngo nyuma ya campaign nyuma yo kuva muri Kigali Convention Center akishimira ko yahuye no namaso ku maso na afande Ian Kagame bakanasuhuzanya ubu ngubu ntabwo akitwa gateka buriya na gusa ubu ni gateka Kagame Brian ni ibintu ntaraza aho ngaho ngewe narakubwiye ngo ibintu byose uzajya unshyiramo ibintu byose uzambonamo ushobora kuzambona mu bintu bike cyane ushobora kuzambona mu bintu bike cyane ariko mastermind burya agaragara gake cyane acteur mu gifaransa we warebye film agaragara gake cyane agaragara gusa akora action nazo zubaka cyangwa zikomeye burya acteur ni umuntu mubi cyane ngire ngo ubushize Ian Kagame apasinga igako urabyibuka warambonye narindi hariya ku murongo w'imbere afande commander sa gupasingisha sibwo wambonye live ndi ku murongo w'imbere nkurikira wari wongera kumbona njyewe mu gikorwa cyoroshye ngenjya mu gikorwa cy'amakamanda buryo uzareba n'iki gikorwa twarimo cyo kwamamaza burya nari mpari ubushize turi Nyarugenge wowe uri umugabo wo kubihamya ntiwaje ukansanga inyuma ukambaza wowe yaze umbona imbere ishwe wowe uri umugabo wo kubihamya mukuru w'igihugu aza kwiyamamaza hari yinjira nanagaye abari bateguye campaign yagenze neza ariko nibyo kugaba reka tubigaye ibyo kugaba se nabyo ntitugomba kubigaya turabigaye ndanagaye abari bateguye iby'ubuhanzi cyangwa se abari bashinzwe gahunda yo gutegura abahanzi muri campaign perezida wa repubulika yinjira hariya Nyarugenge yinjiriye mu ndimba ya Kitoko umuhanzi arashaka warabura ubwo se Kitoko ntiyari ahari njye narakurikiranaga bose bararicuranga indimbo y'umuntu ntahari nageze naho mbaza uriya muvugizi ngiye ubwanjye nibarije umuvugizi umuvugizi wa guverinoma ariko byari byageze ku rundi rwego ndaramubajije ese kumba mbona kumbonamo kw'indirimbo ziririmbwa abahanzi bamwe badahari ni ukubera iki yashubije numvise bidafatika ibindi ariko ibyo narabinenze perezida wa repubulika yinjiye harimo indirimbo uri ya ndirimbo ya Gitoko uri mani mano yaduhaye umuhanzi arabura kandi abashinzwe kuko buri sekta yose ifite uba wari abasetinga ibyuma abajya kudekora buri kintu cyose gifite ukigenewe ngira ngo urabizi niko umuhanga umera ariko wowe hariya amanota ntiwayabambuye ntabwo byari mu nshingano njyewe oya ndakubwira natangaza amakuru ibyo ntabwo nigeze ariko uri umunyamakuru wa mwe utangaza amakuru nsubije neza natangazaga ibihari uri umunya niko nsubije neza naramubajije ese indirimbo irinje umuhanzi adahari perezida wa repubulika yarinje indirimbo umuhanzi adahari Nyarugenge niba ubyibuka umuhanzi wo gusa muri kampeni zose niko byaga bimeze nonese ndibaza birase bibaho twe dukurikira kampeni turakurikira ku isi hose turareba ko perezida biyamamaza rega nakubwiye ngo uyu mutwe ubitse byinshi uyu mutwe wanjye ubitse byinshi nk'uko ureba isume y'umukino
Ngoyo muri roge. Isume muri roge. Buriya asume muri roge bifite ibintu byinshi cyane. Nakubwiye ngo umutwangire ibintu byinshi. None se wagezaho ngo ariko ibyo rero narabinenze kandi nabibajije niyo wanamubaza nawe. Nabibaje no muvugizi wa guverinoma wungirije mukuru arinda. Namugeze nkabiriya nibiki. Ngewe rero wagezaho ngaho nari nkweretse ngewe hano kuri Twitter. Nari nkweretse hano y'umuntu. Ibyo ngibyo wabwiye ngo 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 ngasige ngo nyuma yahuriye na president inde. Waruvuze nde? DJ Brian. Ngwe yagize ate? Ubu yitwa Gateka. Ayimaze guhura na president bisobanura guhindura izina. Kubera kwa mukundanye. Ukunda umuntu ukora ibyo akunda cyangwa se ukora ibyo ashaka cyangwa se ukora ibyo umurongo urimo. Ariko gukunda umuntu ntabwo ari guhindura izina. Ubuse umuntu we FDL none ahise super manager twavuga ko agiye gukora ibikorwa nk'ibya super manager kandi agiye we FDL. Wiki. Oya nakubajije umuyobozi wa FDL none agiye akita super manager. Njya bisobanuye ko agiye gukora nk'ibya super manager cyangwa abaye super manager. Izina ni ibikorwa ni ikintu gitandukanye. Twebwe ntago turebe izina turebe ibikorwa. Ntago ariko ngo RPS system ya RPS ibikorwa. Ibyo nushaka kubimenya. We nushaka kuziyite ivumbi cyangwa takataka. Ibyo ushaka kuziyite ibyo. Twe turebe ibikorwa. Naho ibyo kwitwa ibyo wakwitwa ibyo. Ibyo wakwitwa byose. Wabimbajije. Ako se ibikorwa byo ntago bihari. DJ Brian ibyo ibikorwa ntago ari byo wabambajije wabambajije izina. Nange ngushaka. Hari abantu nyine muri comment hari abantu muri comment babinenze. Ibyo wabambajije yewe ibyo wabambajije nibyo ngushaka. Hari abantu babinenze hari nababishimye. Baravuga bati rwose uyu mwana w'umukobwa agaragaje urukundo akunda umusaza ariko abandi bati nabikubwiye n'ubu ndabigusubiriramo. Umuntu wese muzima w'umunyarwanda ukunda iki gihugu akunda komanda. Kuko mukundira ko afite cyo yamariye iki gihugu n'abanyarwanda. None se ubwo twese twaramuka tujya kuri Nidari atugahindura amazina. Ahubwo ibikorwa nibyo bigomba kugira gute? Kujya imbere. Bizi? Bizivugira rwose. Urakoze cyane. Ubuze ikintu mbaza n'iki wowe? Byo rero ibyo ngibyo ntago kuyahindura izina. Uruzajya ubu ku nkundo umfana cyangwa uri muri umuntu wanjye, ubuzagenda wite mu gitondo ngo gakumba super manager. Ega mama mukira abana mwese. Bishaze kuvuga iki? Bishaze kuvuga iki? Nabwiye ngo twebwe turebe ibikorwa. Igihugu cyacu kireba ibikorwa. Nanjye uvuga ahangaha nicaye. Ibikorwa byanjye bihindutse, ntibibuka ko navuze ibi. Igihugu cyubatse kuri system. Igihugu ni nk'igisirikare. Igisirikare niwe warakoze neza, wararwanye, niwe warakoze intambara, warabaye iki byose wakoze. Byose. Ariko ukagiramo akantu ka era kamwe. Biriya byose birasibwa. Kandi niyo wapfura umurwanyi ukomeye nka Che Guevara. Ntabwo bihagarika igisirikare gukomeza gukora. Jeshiri na Indirea. Himba namenya kwabayo. Ese ko niko ni igihugu rero kimeze. Ese kumeze nk'umuntu wari we super bura ninde muntu wigeze kubabaza ku kigero cyo hejuru cyangwa akakunezeza ku kigero cyo hejuru. Ariyo nyine ndeba nk'abantu wagira ngo uri umuntu w'umugome cyane. Oya nago ndo umugome. Nibyo wanyuzemo byakugize bityo. Banza utamire ku kavoka. Kanuba ku mubiri. Nubake? Banza uba ku mubiri. Ngiye rero umuntu wanejeje. Urambaje ngo ninde muntu wakunejeje kurenza abandi. Ndamushimira nubwo ashobora kuba atanyumva. Nagashatse uburyo mushimira ari kubera akomeye cyane kuko ubu ni nk'umupolisi wa gatatu mu gihugu cya Tanzania. Uvanyeho urwego rwa mbere IGP ukajyaho uwa kabiri ukajyaho uwa gatatu. Ubu ni umuntu ukomeye cyane. Ngira ngo ejo bundi wabonye umuvugizi wa RIB Murangira Thierry arimo kuvuga gusobanura urubyiruko rwashatse kubeshywa niba rwarabeshywe niba rwarinjijwe nk'uko rwabivuga ngo ni amadini ngo bakajya bashyiraho amafaranga ngo miliyoni ijana. I think you saw it. Decentral days. Ibintu nka biriya byigeze ngiye gushaka kumbaho cyangwa se byambayeho ndekuvuga ngo byigeze gushaka kumbaho ariko ni mu gihugu cya Tanzania. Uwo mupolisi arambabarira ariko yabonye ndengano. Njyewe nigeze kubwirwa n'umuntu wandutaga. Yaranduseho ariko yaranduseho nandi tize danu bitaka igitonyama. Abana benshi barahanze kuko narahabaye cyane. None umukobwa yaraza yakoranaga n'abashinwa bubaka imihanda bitwa Strabag. Strabag urabaza nyango no mu Rwanda habaraho barahakoze abadage barabadage ariko nabonaga harimo n'abashinwa baraza baje ari batatu harimo abashinwa babiri n'umuzungu w'umudage
baramfata banshira ahantu ariko none bakaba ari kumwe no mu TZD nangwa twe tugiye kugukorera deal zose ufungure konte y'amafaranga muri banke ya NMB NMB ni banke hariya muri Tanzania none wowe wewe tuzajya ducisha amafaranga nitumara kuyacisha tuyakoyeho dutya duhite tugwa 1500 byawe ubwo nanjye nk'umuntu utaruzi na deal nuko zigenda kugwijije kuri kasiye ukumbajije ikibazo uti ndo kugiriye neza uwo muntu we muntu wangiriye neza kurenza abandi bose yego ari nabandi bangiriye neza ariko uwo niwe numva ko yangiriye neza kurenza abandi bose ahubwo uvuneho bretse kasiye nkubwira uko deal uko iyo scenario yagenze amafaranga bayacishijeho bampa 1500 none ukumbe bajyaga bacishaho miliyari 2 bagakwepa iki imisoro ya leta sinzi kurimo kubyumva mari urumva baba tipe abanyamahanga bafunguye konte yanjye none bikajya bica ku izina ryanjye none bagashyira amafaranga baraho mu kanya bakajya bayavidura barangiza bakampa 500 miliyari yanjye babikoze rimwe ubwa kabiri paf usaramu wa taifa uradufata usaramu wa taifa ni nkuko wavuga ribu nka ribu baradufata badutwara centro ubwo bari Dar es Salaam barareba niyo polisi ho ngaho ni batwinjizamo batwinjijemo umukuru wa polisi arazwa umugabo cyo gihe aratarana kuri ubu ngubu yarakuze cyane yabaye umuntu ukomeye sinanabasha no kumuvugisha kuko yamubona gusa kubi ari kumwe n'abayobozi n'aba president nuko badufashe baratwicaza burumwe akajya agenda kisobanura imbere ya umuyobozi mukuru wa polisi sinzi kurimo kunyumva neza none wangezeho arambaza ati we byageze gute namubwira nyakubaha fande ngiye uyu mugabo yaraje ubwo ni wa mutanzania mwene wabo ndamuvuga arambwira ati dore abangaba barashaka umuntu bafunguraho hanyuma bakajya gukubita amafaranga arangije aranyitegereza arambwira ati baragushutse ati baragushingwa atambara inkweto ambara umukandara ndambara yambwiye mu giswahili giswahili njye numva ukize yarambwiye ngo wewe ngo uri kunashirikiana na wahujumu ucumi ngo aba ni wahujumu ucumi ngo wari wamaze kumufatanya cyaha n'abantu biba umutungo w'igihugu cyangwa abanyereza umutungo w'igihugu ngo ariko ngo uracyari umwana ngo urangana n'umwana wanjye ngo bagufunze wapfiramo baramfungura ndataha ubwo urumva icyo cyayo kiza ku mama wenda numba nki ubukirimo ubwo umuntu ntiyagiriye neza kase neza arandeka babashinwa n'abantu zabarafatwa n'abasize aho ngaho njye arandeka aravuga ati aba nyine arande nari nkiri muto nari ndurusukwenda nari mfite nka 20 numwe ngire ngo yani nkiri umwana muto cyane my dear aranyitegereza gutya abona ndacyari umwana muto cyane arambira ati aka nakana turangana n'umwana wanjye uwo mupapa umupolisi ati ubure niwe muntu wangiriye neza wangiriye nabi rereka mukubwiye wangiriye nabi ni umugabo wahoze ari perezida wa Tanzania witwa Kikwete kuko yanyaze inka zacu nyinshi cyane ariko mu giswahili baravuga ngo ariye gyumu ngo gicine ngo uri hejuru gyumurindira hasa zamanuka igihe ni igisubizo cyiza sawa muhabwo mukanya turi kuvuga kuri kubijyanye n'amatora na campaign ejo nibwo nabonye aka video kare gucicikana ku mbuga nkoranyambaga bagahererekanya aho nyakubahwa perezida wa Repubulika ubwo yakiraga umuyobozi Infantino wa FIFA nibyo koko nyakubahwa perezida wacu perezida Paul Kagame nanjye byaranshimishije kuba yaravuze rya jambo ngo welcome cyangwa se numvise sibambwiye welcome my pleasure abwira ya nanjye koko byaranshimishije nindamukanyo nziza ubwira umuntu ukunda kubwira umuntu ngo my brother from another mother abantu baranterefonye abantu baranyandikiye hari ngire ngo umuntu wa mbere wa kanshi yarinze ni umunyarwanda uba muri Canada Montreal yarambwiye ngo abana ngo ya introduction yawe ngo rya jambo ukunda gukoresha ngo na komanda ngumvishe ko rikoresheje ngo asuhuza Infantino the brother from another mother ya nkuko nabivuze n'umuntu ndabigusubiriramo iri introduction yange ifite ni educative introduction yigisha mvuze ngo from zero to hero mvuze ngo from nowhere to everywhere mvuze ngo inspiration of the youth ifite ikintu bivuze the brother from another mother rero ni jambo koresha ku muntu ukunda
komanda rero kuri koresha icya mbere reba kwanza ari koresheje mu mikino olympique yari bwiye nde president w'isi kuyobora FIFA y'uburisi burya abantu bayobora isi nabana president wa leta z'umwe za America burya bayobora isi president wa FIFA ari president w'isi nabana reba rero yari gise nde kwanza arafu yari vugiye he hanyuma uhita uvuga ngo riya jambo ni jambo rifite icyo rivu rifite icyo rivu Deborah from another mother The brother, what are you invited? Whom are you invited? Who says it? Who says it? You invented it. It's a very commander could be invisible. Candidia Jambo, the Angitan was an introduction and yours and Inzima. Who invited yours? Mvuzengo, front train commander. Front train commander in Hokureva. We mukongomani, when Makumiana got to one of the Congomani, when you are what you want. Macheng. Buriya ni front train commander. Yonese yashaka ari ufata amafaranga bigeze kumubaza buriya ngiye ngundi bisubizo bya kamanda. Baramaze bati mu buzima bwawe niki kikunezeza ati nge nezezwa no kubona umwanzi yange yapfuye. Batise bati biro byawe ni ibi ati biro byange ni igihuru. Bura commander ukarukuna subiza ukumva barangiza baramubwira bati arangiza aravuga ati ngiyewe naje aha nakabaye nda ahantu hose nshaka kuko nshatse nafata amafaranga nshaka njya muri New York nkwengeye nga nkarya ubuzima. Muri America na Washington. Ariko nka komanda wemeye kwitangira abantu ndashaka ko abantu b'abakongomani bene wacu bagira gute babona uburenganzira bwabo nokuvuga ngo uriya ni front train command ara frontinga you get what I'm saying superman ajya ni front train command ariko ngo ntago gushyigikira abahanze bagenzi we super ariko ese kutagikoresha kukubwira kumva kutagikoresha kutagiburetse zakatoyi kutagikoresha Instagram urakoze cyane urambajije cyane umbajije ijambo ryiza Instagram ndayikoresha ni wakwandika supermanager wambona n'ahandi hose muretse ko ngiye na biriya hari urwego ugeraho hari urwego ugeraho niyo utakoresha social media ariyo yose ukaba trendy uko byanga bikunda abandi baragupostinga so kwibagirwaho bavuye bwo urugero ndaguha urugero Vladimir Putin ni president w'u Rusiya nta social media nimwe abaho nta Twitter agira nta Instagram agira nta Facebook agira nta YouTube agira ariko niwe muntu uzwi kurusha abandi ba president bo the bad boy amaye urabyemera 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 ndabyemera urabyemera ni bad akuramba bajuranyije dudure kandi oya ni bad ni bad boy oya reka abanyarwanda mbibabwire nta Twitter uzamubonaho nta Facebook uzamubonaho nta Instagram uzamubonaho nta kintu na kimwe abaho baramubajije umunyamakuru yamubajije icyo kibazo mbajije baramaze bati kuki utagira social media nimwonyo kuba president wa republika aravuga ngo no I need to concentrate much on state affairs bivuze ndashaka gushyira imbaraga cyane muri affairs zijyanye n'igihugu ibindi byo ibindi byose ni utyo impamvu nuko nuko ndagira ngo nkubwire supermanager no nangewe reba nk'ubu ngubu zana telefone wabonye umu wabonye inturange ngo badman nubwo yongiye itangira gutrendinga bushya wabonye Kampala umuntu yayipostinze imaze kurebwa na miliyoni ebyiri nuvuga ngo ngiye byanga bikunda niyo nagira Twitter niyo ntayigira n'ubundi abandi baranshyira kuri Twitter zabo kandi barebwa cyane nubu ngubu ahangaha twavuganye nubu ahangaha ngiye nawe twavuganye uraza kubona hari abantu bari bucemo amagambo twavuganye bayashyire ku ma Twitter yabo ku ma Instagram yabo yego kuko muri komera ko kubera iki kubera ko I'm a brand already not yet trend abantu baba bakora abantu bakora mu Instagram cyane uzaribe nk'aba bakobwa cyangwa se abatipe bashaka kugira ngo babahitinge ibyo bitangira gutwika bari bashaka trend ariko ngiye trend narayirenze namaze kuba brand urakoze cyane hano none twumvikane ntugira umuntu usesereza cyangwa ngo ukomeretse impamvu nuko nanyujije amaso muri comment ziri kuri post ya DBN buretse a postings iri ni igi uraribonye komeza nyine ukegete iyo magi a postings indirimbo ya blues melody abantu babyishimiye abantu the ben rwose yakomeje kugaragaza ko hari umuntu mwiza ari legend ariko muri comment zirimo zirenga nk'igihumbi nabyo bavuga ati wa mugabo supermanager azongere avuge ngo melody nta kuri indirimbo za na the ben yayikonfunga ngo the ben ngo yageze ya postings indirimbo ya blues melody the ben we yavuye mu kibuga buri ya postings indirimbo ya blues melody agira ngo nawe bongera bamuvugeho cyangwa bongera wenda urabizi ngo iki the ben we yavuye mu kibuga oya mese aracyaririmba oya Aya ariko aya wowe uri umugabo indirimbo ya DBN uzi niyi yavu forever ni forever nyine nkunze kubivuga forever harya iyo ndirimbo
amatoro yararangiye ataranatangira ndimba yari yarasohotse cyangwa yari tarasohoka yari yarasohotse ngagira icyubwira abanyarwanda barebe muri kamera ya Max TV ubwite bantu barahiye basigaje kotse inkweto acha muraba gome shawo ego suppose ko umuntu uri kuvuga ari yavuze ko ari biggest brand Tiger B naravuze uzi ko umuntu uri kuvuga naravuze ikibazo mufite ni kimwe ikibazo ntimukemura abana ntimukebura aba eh bwe ziranduke mwagiye muzegeranye mukazigisha gukora mukambwira muti rero mwebwe ntimuzigane supermanage ni brand itazima zana none nankwereke reba ku kiganiro cya televiziyo ya Tanzania reba yo bita TBC Tanzania Broadcasting Corporation zana nkwereke komeza ndi kuyireba zana nkwereke ngo yakomeza barayi bamvugishe n'ijoro nari ndi live live mvuye yo navuganye kuri NTV NTV barimo kumbaza kubazo birimo kubera muri Kenya Nairobi n'ijoro munyamakuru arambaza ati ibazo birimo kubera munyamakuru ati nk'urubyiruko rwa East Africa turabize ko kurikirana ibi bintu ni niki wagira urubyiruko ruri muri Kenya hano rwivumba gatarwa ntanga ibitekerezo ndabitanga muri Kenya ndi Kigali my idea Dar es Salaam barambaza bibera Dar es Salaam. Nese birabihuze te nibyo turi kuvuga. Nakubwiye ngo ndi brand itazi. Bigahura gute se no kubade. Bigahura nuko bari abana bo nibadakomeza gukora buri gengo bahozeho. Bashaka kwigana so manager ngo no bashumara kumara igi badakora. Bo bahita bazi. Nako debe narakora. Nakubwiye ngo ejo none ntiyasubiyemo indirimbo ya y'amatora ngo. Umvuga mwana nawe. Sinzi indirimbo yasubiyemo. Umva. Abana rero narababwiye niba baruta bagenda kumanywa. Umva. Ko yasubiyemo. Umva ngo yasubiyemo. Na umva ngo yasubiyemo. I'm going to go to the house. Wabyumvishije ubwo rero ibyo yakoze mu buryo bwo kurengera iki umwuga we ndese tebe nari urengera umwuga we se akamanze n'igi salade hanyuma wowe ukomeza ubabwira ibyo babwira mwagiye abanyamakuru mwabaye umuti mwagiye mubwira abantu ukuri tujye tubabwiza ukuri we najye muri studio aririmbe mwakora ibintu byiza nzabyemera ariko ubwo ngubwo gupostinga undi ukajya no kwigana aravuga ngo yayisubiyemo umva ja uyu umva ariko ngo wabonye ko yasubiyemo nyine ntabwo ari ya Bruce Melody yasubiye ni iyindi yasubiyemo y'amatora ngaho yasubiyemo nawe urabyemeye ko yasubiyemo nawe arabyemera gusubiramo no gukora icyawe se bitandukaniye uyu icyawe kiba ari icyawe n'umwemere kubishimye ngo yasubiyemo kucyubishimye ntabwo kucyubishimye kandi abantu harya wowe abahungu rero sinzi ikibazo barwaye ahubwo melody abajijwe kuri Jaras official tv bamubaje bati wakire gute kuba the ben yarapose indirimbo yawe ngo yarayikunze nkuko yakunze n'izindi ti si ibintu bisanzwe subwo ibyo ni ibintu byo ngonde melody abajijwe uko yabyakiriye ariko abafana babinenze bati yagombaga kumushimira akagombaga no gukora comment melody ubyo yavuze none yabereye yavuze ibintu bizima none aho yabereye nibwo yavuze urumva ko rya shuri natanze amafaranga ritangiye kutuma ubwenge buza ariko kwaje umuntu yanshebeje baramaje ngo eske tiempo ari ubiye bete ari mubiri gisha ngo eske tiempo ari ubiye bete agira ngo biriya bintu uko byambabaje cyane buriya muri make ikintu nakubwira buriya ikintu nakubwira biga indimi ko yabera nibwo avuze ibintu bizima aho yavuze ibintu bizima ati yarazikunze nko akundi ubu no kuvanga buriya ukumburiya n'umufana we ariko nane nabikubwira ngo ubintu abantu bararangiye iki kibuga rega ntabwo kiba cyoroshye iki kibuga ntabwo kiba cyoroshye kasi iki kibuga ntabwo twitahira supa reka ngusige hano muri Casa de Café abantu baje bafata akantu bashaka hanyuma matora dodoma na nubu nizo zikiri izambere ku isonga abanyarwanda bashobora kuryamaho bakaryama neza ryamira matora dodoma gura siesta luxury matora nizo uzasanga muri Marriott Sheraton
aha hose muri convention center uzagendure bazira amatoro ba VIP cyangwa se aba president n'abakuru b'ibigo bose baryamira zibari siesta luxury hanyuma abandi barwara imigongo usanga babara hagati mu rukenyerero aho igihimba gifatanira n'umubiri wo hasi hariya mu rukenyerero bazanye amatora ushobora kuryamaho gukira kokerwa bikarangira burundu urakoze cyane mukomeze mukurikira kasi episode nabwo ngo isoko y'ubwenge ni Max TV urakoze cyane eka mushimire cyane super manager numwe mubagabo muba mukumbuye cyane numwe mubagabo mukunda numwe mubagabo nangi yo mpuye nawe mba numva nishimye nezerewe numwe mubagabo babahanga umuntu wese yakwifuza yanakwishimira kwicana nawe akaganira nawe ndamushimiye cyane of course kasi episode that's my name kabo